byose byatangiye igihe Filipe yajyaga mu wa gatanu w'amashuri abanza. Ku inshuro ya mbere Filipe yagombaga gufata amasomo ku ishuri rye ryigenga muri Brezil. Ababyeyi be basobanuriye umuyobozi w'iryo shuri ko abadivantiste batiga ku isabato. Umuyobozi yabonye ko ikibazo gikomeye, yitegereje Filipe maze aravuga ati, uyu mwana azarangiza ate atitabira amasomo ku isabato? Mu mashuri yisumbuye hateganyijwe amasomo menshi akorwa ku isabato, kandi buri munsi ntabwo aba ari iyobokamana. Umunsi w'isabato ugeze, yahaye uburenganzira Filipe kujya kwiga biriya wenyine mu kindi cyumba, mu gihe abandi bari mu masomo y'ibindi bintu. Filipe yumvaga atishimiye kuba atandukanyijwe n'abandi bantu. Mu bwenge bw'umwana ariko yaratekereje ati, niba Imana yarabaye nziza kuri Daniel na Yosefu, nayo ntabwo izantana. Amasomo ya mbere yo ku isabato Filipe yatangiye umwakurikire mu mwaka wa gatandatu. Ubwa mbere hari ibyiciro bibiri cyangwa se bitatu gusa, ariko ishuri ryubahirije uburenganzira bwa Filipe wo gusenga ku isabato. Filipo arangije amashuri abanza, ababyeyi be bahamagariwe mu yindi nama ubwo yatangiraga amashuri yisumbuye. Umuyobozi yagize ati, amasomo n'ibizamini byinshi bikorwa ku isabato, mbese uzi neza ko ushaka gukomeza amashuri yawe kuri iri shuri? Isaba Filipe yarazi neza iryo shuri yashakaga ko umuhungu arugumamo kandi akaryigamo, kuko nawe yari yararyizemo. Ku isabato Filipe rero yasibye amasomo yose, rimwe na rimwe byari bigoye cyane. Kimwe cya kabiri cy'amasomo yari ku isabato ntabwo byari bimworoheye, ariko Imana yafashije Filipe mu gukomeza amasomo ye ku rundi rwego. Ku isabato mu gitondo, umubare w'ibyiciro byo kwiga ku isabato byakajije umurego. Habaye amasomo yo ku isabato mu gitondo ndetse na nyuma ya saa sita. Filipe ntabwo yitabiriye amasomo yose y'isabato. Imana yahaye umugisha Filipe arangiza amashuri ye yisumbuye. Hanyuma hashingiye Filipe cyo gukora ibizamini byo kuzaba muganga muri kaminuza ya leta. Inzozi ze zari kuba umuganga, ariko ntabwo yabashije kujya kuri lisite y'abemerewe kujya muri iryo shuri. Nubwo yumvaga ababaye, yagize amahoro aturuka ku kwiringira Imana izi byose kandi yumva byose. Yatsinze ikizamini cyo kwinjira muri kaminuza yigenga. Nanone izina rye ntiryari ku rutonde rw'abakandida batsinze. Filipe arasenga cyane. Muri kaminuza ahagaragara urutonde rwa kabiri rw'abasaba kuzabaganga, maze izina rye riza ku rutonde rwo hejuru. Umukore we wari wabonye amanota ya mbere. Amasomo yo ku isabato yagumye afite ikibazo muri kaminuza. Mu cyiciro cya gatatu Filipe yari afite icyiciro cyahuye n'ibihe bine mu cyumweru byose bikorwa ku isabato. Bibiri muri byo byari ku isabato. Yasimbuye icyiciro cya gatandatu maze umwarimu aramutoteza cyane. Imana yatanze yaramufashe mu buryo budasanzwe. Igihe Filipe yandikishaga mu gihembwe gikurikira, yamenye ko umubare munini w'abanyeshuri watsinzwe mu cyiciro cya mbere mu gihembwe cyashize. Nk'igisubizo, amasomo yiyongera atangwa kandi ntabwo yahuye nayo ku isabato. Byari umwanya wo gufata icyiciro cya mwarimu we, noneho agakora byo ibindi byose. Filipe rero yatsinze ishuri. Igihe yari muri kaminuza, abarimu benshi bagiye babaza ibibazo bijyanye no kuba ataboneka ku isabato, ariko kandi bakamwubaha cyane kubera ubwisanzure mu idini ndetse n'uburyo yasobanuraga ibyo yemera bijyanye n'isabato umunsi wa karindwi. Ibizamini byo ku isabato byarakomeje nyuma y'uko Filipe arangiza kaminuza. Ibizamini byo gukora kwa muganga ndetse no kubona uruhushya rwo gukora nk'umuganga byakorwaga buri gihe ku isabato, ariko Filipe yashoboye kubikora undi munsi. 30% gusa by'abakandida babikoze nibo batsinze ikizamini ndetse babona n'uruhushya rwo gukora nk'abaganga. Igitangaje ni uko Filipe yagiye ku mwanya wa mbere muri Brezil yose. Muri iki gihe rero Filipe ni umwarimu muri kaminuza yigenga aho yize. Mu minsi mike ishize umwarimu yaravuze ati, mu nama y'abarimu aravuga ati, hari umunyeshuri w'abadivantisi wiga mu ishuri ryanjye, ndibaza uburyo azashobora kurangiza amasomo ye atiga ku isabato. Nuko mu gusubiza umwarimu wari umaze igihe kinini yerekana Filipe ati, ufite ibimenyetso bifatika yuko
umuntu ashobora gusiba amasomo ku isabato kandi agakomeza ndetse akazarangiza. Ndetse urabona Filipe hano imbere yawe, inkuru y'isabato irisubiramo uko Imana yafashe Filipe mu gihe yari umwizerwa. Imana izafasha buri munyeshuri wese wizerwa kandi ufite uburambe mu mateka y'ubutumwa bwiza.